Ashonje neza babonye mana mana urakoze yewe indangeriya shonduka mana nacyo dakora pe akora turebere mateka nyayo ubwo cyabaza ndapfa kure wamayigisimo nyado nyado bazabyumva neza babonye ibyacu bitari mamarira ugeza gufata neza nazengurutse ahantu hose ndebaho ndara nahabuze n'ubundi wakiraramo hari merci iby'umuruho w'umutima byibagiye kwema lady ahantu hashobora kuba harimo nyungu Dieu est tout ce que j'ai vu, t'es la sœur dans mon monde. On a quoi de coco penda, all the days of my calendar. Amazing, amazing, yeah, yeah, yeah. Baby, you amazing, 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 yeah, yeah, yeah.
Haga. Aya masaha nayo abantu basa gukomanga mu rw'umuntu atishumura umutwe bamutira umwaka turaje mwaramutse twaramutse neza kumwanze kunsoza none se narinde gusaba icumbi ni n'akazi icumbi n'akazi Mwana usa nkawe asaba kazi. Mwamfashije ko. Dore Chantal ikuntu yambaye neza. Uzi ko Joserine aratwite se. Harya kuzuko ryarira ehe yewe turutuntu twiza ariko sibo karame mama ariko uri mu bicyaho ngaho nari umuntu usaba akazi mama Gera sauce. Wambabariye koko mama, mwambabariye koko mwababyeyi muka wenda ni muzamembe muzantunga byonyine. Mama, nyamara byabikwiye. Uramuhungu twamuhakaze. Ariko se wowe abantu bose namayibobo n'ugutoraguruzana hano mu rugo koko. Gaho genda umuzane ariko umujyane mu gikari. Muri cya cyumba tubikamo ibijerekani. Umusa, nyine Mary yakwemereye akazi mvuye kuyimubwira. Ariko nyine ni kariba ariko hano hari bashiki banjye nk'inshinzi bya hatari pe. Oya bo ngabo ndabihanganirana nagenda gake kabisa. Ni ukwitwariraka. Nakubeshye pe nyine buriya n'umubyeyi wakubyaye w'umupapa nawakubonye yicaye amwe akakureba kabisa nawe byamutunguye do atagukurikirana imana yampa
ni hahandi ababyeyi bafata abana babo ku ngufu do wallahi do kurahi uko gisa ubundi se umuntu wakoreje hano ninde sha sister nubwo nayo amazi ari wowe yamenye kabisa ndi umuzungu kuba mbonye umuntu me n'amazi nkawe umva ubwire niba ari n'umuntu wagukinguriye hano turabonana oya umva ubwire n'umuntu wagukinguriye kugira ngo winjire hano ku izina ry'Imana turabona nari nari ese mani kusa gutyo byagenze gute sha sore mani ibi nciyeho gutya murana niba ari sister wawe arimo kumena ibintu nyine biba ngo ariko ntabwo yabishaka ihangane nyine mani ve nyine mwete gute yabihangane ntabwo njye ntabwo bikaze ihangane bibaho bibaho mama ko numva nshonje urashonje mwana wa ndabona n'amasaha yageze kure byarangije soso karame mama ariko ubundi mwazanye ibyo biryo murabona amasaha yo kurya atageze Bayu muzungu na Amerika kure mwana aramaze tu ako nari ihora kuri telefone nta kurya nta kunywa icyayi kose ubwo telefone imeze bite ko mbona utari hano umwana ufite icyo kibazo ndebera ibiryo yaruye n'ukuri ibyo ni ibiryo bitunga umuntu ibiryo bituzuye n'ikiyiko uyu mwana wanjye yabaye iki nzamenya arwaye iki ko dore n'aka kazi ukamwe kamamara ariko buriya koko umwana wa ari kumumuntu pe nta n'umuntu wese utufite urabona mu byo dufite koko twabura ibikora ubukwe koko wanjye bite ni byiza mama makuru ni meza meza mama meza ute meza neza nawe eh ubwo se wameze ute nanjye meze neza mukobwa wanjye cyangwa nibyo wari urimo kuri telefone utaza no kurya ariko se mama ibintu byo warumpamagariye koko na nubwo ariko umuntu abanza arye nabyo nyine byari bimbabashe ngo menye amakuru sikarane turaragiye kandi asubiye kuryama erega
Papa niwe wari umushoboye ataragenda. Yewe nakunze kuvuga. Iyo ngize ngo ndavuze arangurita. Njye imirimo yaha muri urugo yaranyishe n'injye nyikora njyenyine bibereye kuri chati. Ariko papa naza. Ejo nimugoroba tuzajya kumwakira Kanombe. Yampamagaye. Ejo nimugoroba. Saa kumi n'ebyiri arabageze Kanombe. Ako kantu ni sawa. Arazira. Aramutubariza buriya. Mwana wanjye rero ikinzanye muri iki cyumba cyawe ndashaka kukubwira ngo amafaranga gihari ntabikika ushake ukuntu wakora igikwe nyine ukora ubukwe amafaranga gihari oya mama nange buriya nubwo nari ndyane nyine nibyo natekerezaga gusurebye nyine nago ndabona umuhungu mwiza umbereye twata dukora uko gakanye urabizi none tuvuyemo naga ari ibintu byoroshye kubera natangiye aramfata undi muhungu wese mbonye nago binyorepe nibyo biri muri mind yanjye reka mukobwa wanjye amafaranga ntabikika niyo twari dutegereje imitungo turayifite ikindi utegereje ni igiki abasore barabuze ntibahari ariko ukora ubukwe amafaranga agihari nyine ubimenye neza ko ariko njye mbikugiriye mwe nama nyine ndabizi ko ngomba gukora ubwo bukwe ndabizi pe gusa nyine ntabwo ndabona umuhungu umbereye twakora ubukwe ndacyari kubitekereza mukobwa wanjye wa musore wajyaga aza hano muhora muvugana nkabona ko byaciyemo yagiye yazaga na moto kandi ahora guhamagara kuri telefone nkabona muhuje none bimeze bite bitekerezeho urebye uriya muhungu kiragiye bamubonye nanjye nicyo muherukiraho simuheruka kuva cyagiye na nimero yo kuvuga ngo uramamagara ntago ari we mukobwa wanjye wa musore wajyaga aza hano muhora muvugana nkabona ko byaciyemo yagiye yazaga na moto kandi ahora guhamagara kuri telefone nkabona muhuje none bimeze bite bitekerezeho urebye uriya muhungu kiragiye bamubonye nanjye nicyo muherukiraho simuheruka kuva cyagiye na nimero yo kuvuga ngo uramamagara ntago ari we simama ntanakubeshye pe uriya muhungu rwose sinjye ntago tuberanye se waramara ukabona njye naberana nawe rwose uko gisa ubundi se umuntu wakohereje hano ninde sha sister nubwo n'aya mazi ari wowe uyamenye kabisa ndi umuzungu kuba mbonye umuntu umwe n'amazi nkawe mba ubwire niba hari n'umuntu wagukinguriye hano turabonana oya ariko uwo mwana wanjye uwo mumotari ntacyo abaye ni ukuri nabonye ari umuntu w'amagambo make nta kibazo afite mbese icyo wamwangiye ni ikihe umugabo ni umugabo pfa kubona umugabo erega umugabo ni umutima ni umugabo mwiza umuhabwa n'uwiteka gusa amafaranga yaba yankoreye iki ubwo urabona najya gukundana n'umutari nkabana nawe mama utari nzi warengera byibazeho rero mwana wanjye mbaye ngiye sawa nyine gusa umutari w'umwibagirwa rwose.